birasirimutse kurusha amazu, ibigega biri kurusha amazu yacu agaciro. Uyu ni Mukanyandwi Regina, umwe mu bahoze batuye mu manegeka bakaza gutuzwa mu mudugudu wa Rurembo, akagari ka Rugerero mu murenge wa Mukarange ho mu karere ka Gicumbi. Regina kimwe na bagenzi be bavuga ko baterwa ipfunwe no kuba barubakiwe ibigega bifata amazi bisirimutse kurusha amazu batujwemo. Kibazo kihari urabona twavuye mu manegeka pe inzu niswe twazizamuriye murebuno uko zimize turahantu ibigega imbere yacu ni byiza ariko inzu zacu none se uri nko mu nzu reba nkingi iki kigega cyacu ko kimeze gute noneho rero inzu nta kigenda hariho ubu ngubu hariho n'izirushe zingizi nkiyo ntuyemo amazacu gamaze nk'agashaje kandi nuko bitagendanye ibigega byacu n'ibyo bishashye n'ibyo bigezweho ibigega byacu birasirimutse urabona ko ari byiza kurusha amazu. Icyifuzo ni kimwe kuri iyi miryango yatujwe muri uyu mudugudu ngo nuko bavugururirwa amazu yabo ntakomeze gusa nabi nyamara ibigega bifata amazi bubakiwe bisize umucanga ndetse bikanaterwa na sima. Ariko tukaba dusaba wenda ko leta aricyo yakora nyine kuko nakwitakoze pe ikaba yadufasha wenda ka izi nzu wenda ko aricyo yakoraho wenda tukajya mu gasima kadutira gacanga ibigega kajya hasobanutse. Ku ruhande rw'umushinga Green Gicumbi ari nawo wubakiye ibigega aba baturage mu rwego rwo gufata amazi y'imvura. Dusaba Imana Frujance ushinzwe ibikorwa by'ubwubatsi muri uyu mushinga avuga ko hari byatangiye gukorwa ku bijyanye no gusanurira aba baturage babifashijwemo n'abafatanyabikorwa. Natwe nubwo dukorera hano ariko tuzi yuko hari abafite ibibazo biririja bikeneye yuko bagira icyo bafashwa ubu mu rwego rwo kugira ngo natwe dutange umuganda. Nta nubwo ari Green Gicumbi gusa yewe na rwiyemezamirimo turi kumwe muri urwo rugamba twari twarebye abantu bari mu cyiciro cya mbere kandi bo badafite ubushobozi kurusha abandi batanu twari tugiye kubafasha kugira ngo tubaterere donc toujours muri uyu mushinga ariko dufatanyije na rwiyemezamirimo. Imiryango 65 yatujwe muri uyu mudugudu wa Rurembo. Muri iyi miryango 50 niyisaba gusanurirwa amazu yabo nayo agasa neza nk'ibigega bifata amazi bubakiwe. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda.